Hakomeje kwibazwa ibibazo bitandukanye ku mutwe w'ingabo za East African Community ugiye kuza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Mbese koko ingabo za East African Community zizarwanya na FDLR cyangwa ni M23 gusa? Ni ikibazo umwe mu bakurikirana hafi bya politike ndetse n'imirwano ikomeje kubera muri burasirazuba bwa Congo aheruka kwibaza abinyujije ku mbuga nkoranyambaga, maze abatari bake batanga ibitekerezo ari nabyo tugiye kugarukaho muri aka kanya. Mu mwaka w'2013 ingabo zihuriweho n'ibihugu bitandukanye zirimo Tanzania, Afrika y'Epfo, FARDC na Monisco zagabye ibitero bikomeye ku mutwe wa M23 ugizwe n'abakongomani bavuga ikinyarwanda. Ibi bitero byageze ku ntego yabyo kuko kuko umutwe wa M23 wari warafashe igihe kinini muri teritwari ya Rucuru waje guhashwa, maze abarwanyi babo benshi bari kumwe n'ubuyobozi wabo General Makenga bahungira muri Uganda mu gihe abandi bake bahungiye mu Rwanda. Icyo gihe izi ngabo zavugaga ko nizirangiza guhashya M23 zizahita zikurikizaho umutwe wa FDLR nawo umaze igihe uteza impagarara n'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo n'u Rwanda by'umwihariko. Icyaje rero gutangaza benshi nuko zikimara kwirukana M23 yaba leta y'u Rwanda n'abandi basanzwe bakurikiranira hafi ikibazo cy'umutekano muke mu karere bategereje ko zikurikizaho FDLR nk'uko byari muri gahunda yazo, ariko ziterera gati mu ryinyo abantu barategereza baraheba amaso ahera mu kirere. Nago zigeze zihasha FDLR nk'uko byari byitezwe, ahubwo zibanze kuri M23 gusa, maze FDLR n'indi mitwe yitwaje intwaro isigara yidegembya. Haribazwa niba rero kuri iyi nshuro FDLR nayo itazongera kwirengagizwa. Ubu mu burasirazuba bwa Congo hategerejwe undi mutwe w'ingabo zihuriweho n'ibihugu bigize umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba EAC uzaba rero uje guhangana n'imitwe yitwaje intwaro ibarizwa mu burasirazuba bwa Congo. Ikiri kuvugwa rero cyane yabamonye politike n'abaturage b'abakongomani nuko M23 ariyo iri ku isonga mu mitwe igomba guhashywa n'izi ngabo zifatanyije na FARDC nk'uko byatangajwe na Christopher Rutundura umuminisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Congo. Kugeza ubu akomeje kuba urujijo niba izi ngabo zizongera kwirengagiza umutwe wa FDLR uri ku isonga mu mitwe yitwaje intwaro ihungabanya umutekano mu burasirazuba bwa Congo ukaba n'ikibazo ku mutekano w'u Rwanda. Iki kibazo gikomezwa n'ubushake buke bwa Congo mu gukemura iki kibazo cya FDLR, ndetse bikaba bizagora ubutegetsi bwa Congo kwemera ko FDLR nayo ihashywa kimwe na M23 bitewe n'uko muri iyi minsi leta y'iki gihugu ihanganye na M23 yamaze guha ikiraka abarwanyi ba FDLR mu rugamba ihanganyemo na M23, kandi FDLR yakomeje kubitangaza mu nyandiko ivuga yuko ifatanyije na FARDC. Bamwe mu barwanyi ba FDLR bakaba baramaze kuvangwa rero n'ingabo za FARDC kugira ngo bayifashe urugamba. Abakurikirana hafi ikibazo cy'umutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari bemeza ko bizagorana cyane cyane kugira ngo umutekano n'amahoro arambye biganze mu burasirazuba bwa Congo n'akarere muri rusange mu gihe FDLR nayo idafatiwe imyanzuro nk'uko bikorwa kuri umutwe wa M23. Ikindi nuko FDLR ariyo ntandaro y'amakimbirane ya hato na hato hagati y'u Rwanda na Congo kuva ku butegetsi bwa Mobutu Sese Seko kugeza ku bwa Felix Tshisekedi uyobora Congo muri iki gihe. Congo yakunze gushinja u Rwanda gufasha imitwe y'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda harimo CNDP ya Laurent Nkunda na M23 ya General Makenga. U Rwanda narwo bihe bitandukanye kugeza magingo ya rushinja Congo gufasha no gukorana n'umutwe wa FDLR ugizwe n'abanyarwanda bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi ugamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda, kuko mu bihe bitandukanye wagabye ibitero ku butaka bw'u Rwanda uturutse muri Congo warangiza ugasubira mu birindiro byawo biherereye mu burasirazuba bw'icyo gihugu. None uwo munsi aho abasuzumyi bagomba reservoir bagomba kuza igoma nibwo FARDC yarashe kuri M23 ari iyi ngiyi rwo 17 z'ukwa gatanu. Ubu niyo niyi faze turimo ubwo nibwo bitesubira kubya M23. Ariko abanye icya kabiri
cyakabiri nubwo habarimo akaboko ka leta bira byiswe iby'urubyiruko rwa IDPS sibyo ntabwo ari abantu kugitya bagiye baturage ngo shushushushumu ni mukuri iki babashuka hari aho kiracyo bagikoze bari conscient bishatse kuvuga ngo ntibashaka umuntu usuko ku butaka bwayo barashaka kuko byayinaniye barashaka bo ubwabo bishakire igisubizo cy'ibibazo bafite ibigaragarira amaso cyangwa se ibyo tubasha kubona inyuma y'ubonye imyigaragambyo y'abakongomani ubona bafi bazi icyo bashaka hari ukwigaragambya wamagana abari gufasha M23 ubita Rwanda aka kanya bari kwamagana Monisco ndetse bakanasahura ariko ntago byose bari kwamagana babihawe ibyo bintu bibiri batandukanye kwamagana abanyarwanda bari babaga bashutswe kuko barabizi ko nta kibazo Rwanda rufitanye na Kongo uyu munsi baravuga ngo Monisco nayo irishaka Monisco barayamagarira ko ihari itari idahari ihari idahari cyacyo kirafatika kandi naguye n'uburyo byabaye urugarize wabonye ko nta nzego za leta zari zibirimo ariko ibyo bintu byo kwamagana abanyarwanda kwica rungushuti cyabo irabye n'iby'abaturage ku giti cyabo ariko nanone barasahura bakabati ni igende iyo ni kamere yabo iyo ni kamere iyo ni kamere ni ibisanzwe ntago sinagisobanura n'umuco icyo turi kuvuga rero ni umuco wo gukunda ibintu icyo turi kurwana no kugarura umutekano urambye mu burasirazuba bwa Kongo masaha ashize perezida wa Kongo Tshisekedi yatangaje ko atari ko kanya ko kugira ngo Monisco ngo igende kuko barabona bakiyikeneye kugira ngo bagarure umutekano urambye mu burasirazuba bwa Kongo. Perezida wa Sena muri Kongo aravuga ati mu myaka kwa kuri twabivuga. Monisco imaze muri Kongo nta kiza cyayo twabonye. Abaturage nabo bari kwamagana bari kuyirukana bakoresheje imyigaragambyo. Ibi byo biraza gutanga iki biraza kubyara Perezida wa Sena ntari kuvuga rumwe na Perezida wa Repubulika n'abaturage ntibari kumwe cyo nyine n'igihugu nawe urabyumva ni ya miyoborere nyine n'igihugu kitayobowe Perezida wa Sena ntahuza na Perezida numero 1 na numero 2 b'igihugu banyakubaho numero ya mbere ntari kuvuga rumwe na nyakubaho numero ya kabiri byagira ku baturage nabo bakavuga ibindi urumva ni ikibazo rero ikibazo gikomeye munusuko nta ikitakoze mu myaka 21 ndakubwiye ngo ahubwo irampire la situation ihageze nibwo byazamye nakubwiye ngo twari dufite abanye inkambe byiri z'abanyekongo none zibuneshano subwo rero urumva wabwira se ngo yakoze iki so abaturage bafite rezo imyigaragambyo urumva na president wa Sena niba yavuze ati imyaka yose kuba ntacyo yakoze nange ibyo nabivuga nta washyigikira ko rwose cyane rwose ubundi si inyungu za Monisco iyo mvugo ya perezida burya perezida ni umuntu ukomeye mu gihugu na n'ubu kiyoboye imvugo ya perezida urabona iri buze kwakirwa gute no biterwa na gihe ntago nanariza abaperezida kuko si ntabwo biterwa n'uko abayoboye ariko kandi yavuze abantu bose bagomba kumva ariko hari ijambo rya ari kuvuga ngo ni perezida ari no kuvuga ngo ashobora kuvuga nka Tshisekedi urabyumva ashobora kuvuga nka Tshisekedi cyakavuga nka perezida yavuze nka perezida habavuze presidence ibiro byose sibyo ubwo ni ukuvuga ngo niba presidence ibaye urwego na senera burundi rwego na parlement burundi rwego urabyumva ibyo nibyo byitirirwa ropeyi ibyo nibyo byitirirwa igihugu so niba yabivuze rero nka presidence cyari ikibazo kuko niba presidence itari guhuza na sena abari kawo mu gihugu ariko niba yabivuze nka Tshisekedi yagera muri presidence abajyanama bakamubwira ati nyamara ibintu byagombye kugira gutya niba hari icyifuzo ashobora kugira gikenera ko sena igitorera cyangwa parlement ibizava ubwo nibwo tuba tuvuze igihugu wa fete iyo tuvuze presidence sena parlement tuvuga mu mazina mu nzego zayo ariko ntabwo byaterwa niba perezida ashobora kuvuga nkawe ku giti cye ariko atabanje gukonsulta presidence yose abajyanama be mu by'umutekano mu by'ubukungu mu biki n'abagenzi be navuga nka perezida rero navuga nka perezida birabivuze ngo presidence na sena ntibari kuvuga rumwe aho rero haraba harimo ikibazo ariko ashobora kuba yavuze nka perezida bisanzwe yagera muri presidence akamubwira ati ibintu byakagenze gutya wivuguruzanya na perezida wa sena ibintu nk'ibyo reka duse nabiyambura amarangamutima y'ibyo dusanzwe tuzi ariko nanone turebe ibihari Monisco iri muri Kongo muri iriya myaka yose twavuze uburyo yitwaye ibyo ntago turi bubigarukeho imvugo ya Perezida Tshisekedi ndetse n'uburyo uyu muryango w'abibumbye mu kanama kayo gashinzwe umutekano biba organize bakadiployinga mu gihugu runaka urabona iyi myigaragambyo y'abaturage hari icyo ishobora kugeraho nk'igisubizo usanga ugereranije ukurikije uko iyi mitwe y'abarinda umutekano ndetse na UN iba yitwaye
mba biragoye biragoye ariko birabyita ni nka groupe de pression so imyigaragambyo kuko imyigaragambyo bivuga iki n'abantu benshi bakozi bagaragaje aho bahagaze umuyobozi mwiza good governor governor muzima yakagombye kureba icyo abaturage bashaka nyumnayo ari nayo mpamvu wabonye batabanyanyagije mu rusoro batabarashemo so ntabwo UN ntabwo biriya myigaragambyo yabaye ari kugira ngo UN igire ikikora inayifite byigenderaho ariko ahubwo ni nko kwibutsa leta yabo leta ya Kongo niyumva ibyifuzo by'abari abaturage irabwira UN ati muze mutwara abantu banyu nicyo kirabo ibyo iyo nzira itabaye nta kiri gishoboka abaturage bo ntabwo bavana ingabo za UN ku butaka bwabo icyo bakora biyeretse leta ko barambiwe leta nayo irabwira UN leta niyumva abaturage nayo irabwira UN ati abantu banyu abaturage bacu babanze natwe ntitubashaka muze mubatwara ubundi se ubundi aba baturage bari kwigaragambya na Monisco amakosa yakoze ntabwo tuyagarukaho karije mu mboni yawe ubona ihawe igihe cyane ko kwibeshya ari ibya muntu asanzwe akosa yenda kanisubiraho ubona hari amahirwe hari yuko Monisco ishobora kongererwa igihe ikisubiraho ikagarura umutekano nk'uko bimwe byari yitezwe mbere ariko Monisco si umuntu Monisco si umuntu n'abantu benshi bava mu bihugu bitandukanye aho bagera hari hari bakasanga ubuki bwinshi umuntu se tuvate Monusco abayigize nk'abantu tifate abayigize nk'abantu icyambere uyiyobora we nk'umuntu naho akeneye ko n'iyo misi yiboneka uko byumva ntitubikana yanayisabiye iyo misi igomba kuyibona ariko nyuma y'iyo misi y'amafaranga ni ibindi bikorwa byinjiriza abantu ku giti cyabo nk'ayo mabuye nk'izo mbaho nk'ibiki urabyumva abantu ku giti cyabo bazerema bagize mu muswa ntabwo ari bose ariko benshi binjiye muri ibyo bikorwa byo kwinjiza ako gafaranga ibyo rero bishobora gutuma bagundira ubundi se imyaka 21 nyine ibintu byarakuraniye kuke iyo itakwibwiriza kubera za nyungu kubera imyaka 21 irenga bakaba bagishaka indi manda ngiki se bakora niki bakora imitwe ubushize Willy Ngoma yatubwiraga ko kuri telefone ko se ndabonana nawe atubwira ko nka ngo kodeko hari umutwe bavugaga witwa kodeko uba mu marembo yaho umuntu ufite ibiro kodeko yo ikunda no gukorana na FARDC baranavugana neza ubona ubwo rero ariko harakantu nibagiwe ikabaye nk'imbarutso ibyo bitirira imbarutso bavuga ngo umuyobozi wa Monusco kwa gatanu yari yadekaraye ko Monusco na FARDC badafite ubushobozi bwo gutsimbura M23 none ngo abaturage ngo bararakara ngo yapfobe ngo Monusco yapfobeje ariko ingabo za Kongo ngo yapfobeje ingabo za Kongo ariko yarabibonaga paswe ntabwo ikiraje ishinga Monusco n'ingabo za Kongo ntabwo ikiraje ishinga ari pacification ya y'uburasirazuba bwa Kongo n'ibindi ni nkaho yashatse gusuka umuceri hasi ntabwo ikibaraje ishinga urumva iyo mitwe ibiri Monusco na FARDC nizo tuzo bagenda bifashisha ntabwo babaye ikibaraje ishinga ari kuzana umutekano babikora ariko niba yaradekarati ntabyo dushoboye abaturage ngo yapfobeje ingabo zabo ibyo rero urumva ako kantu uvuze ariko ikigaragara ni uko ntacyo yigeze igira ako kantu uvuze gatumye ngerageza no kukubaza nawe icyo utekereza ku baturage ba Kongo basa n'abishora mu bintu byo kurwanya abanyamahanga buhumye nubwo tutakirengagiza ko nabo hari ikibazo bateza ariko nanone umukongomani ntajya ashaka kumva agaragara nk'udashaka kugaragaza icyuho cyangwa se intege nkeya za leta ye kuko niko bimeze umukongomani ndetse rega mase icyo bita mu kirati ni vurugusi yego la mase no raison pas vurugusi ni mase nyine niyo mase ntabwo irizo ushobora gusanga nk'ubarezo ari nk'umwe
uwanditse iriya baruwa cyangwa agakomite kicaye karaterana karabikora. So rero nubundi iyo generalize ntago wageneraliza ngo wagiye ku ngo bose ngo ntibazi faiblesses za leta yabo, harimo ababizi bien sûr, harimo ababizi arabagira ama declaration, hari n'umugabo umwe ntago umwe maître w'umumaître ugerageza kugira langage ihuza, ntago bose babitekereza kimwe. Ihuma amaso ikintu cyose gituma mukanya ndaza kukubwiza ukundi kuri nahereye kukumumara ndaza kukubwiza uko abasazi ubundi ikintu gituma Kongo ihora kuriya ni intandaro ya mbere ni ubukungu bwayo ubwo yicariye n'uburi hejuru izo mbaho izo diyama urabyumva iyo nicyo kibazo ubundi cyakabaye igisubizo ariko kubera bisa naho byabokabye urabyumva nta mu president ujyaho muri Kongo Tshisekedi niwe utarabyinjiramo ariko mu president wese ujya muri Kongo abanza gutekereza ibyo bintu ubutaka biri munsi y'ubutaka nibiri hejuru yabwo mbere yo gutekereza governance uri kubyumva noneho rero ibyo bigahuma amaso bigatuma governance igenda nabi. Imagine uri kuyobora uyoboye igihugu chef d'état major uramubwiye uti kare agace kagomba kumera gutya ako gace uri kumubwira abacukuzi barimo nabi aragenda sakore nka chef d'état major cyangwa arakora nk'umuyobozi aho so intando rero ikintu gikuru ibibazo hari rero nubwo bukungu ni nabyo byatumye regana ministry dakora akazi kayo ni ibintu biriyo byinshi byiza uko byumva president arajyaho akarinda arangiza manda akidiringa no niba atari uguhangana n'abarya muri bwa bukungu na warinjira muri mu gushaka bwa bukungu niyite ku baturage so rero kuvuga ngo leta yaranadaniwe icyo ni cyo kintu cy'ambere noneho icyo nashaka kukubwira rero ari na iriya myigaragambyo uribuka ko hari ingabo zigeze kuza zarimo na Zangora na South Africa na Tanzania ngira ngo icyo gihe aribo batumye bashwiragije M23 ya mbere icyo gihe bajya guhunga abo bantu nabo ntago zarimuwe cyane ako kantu ko munsi tuju kakaza n'ubu ushobora gusanga hari ikibyihishe inyuma urubyumva ambasaderi w'ubusi ejo yari Kampala muri iki cyumweru niba atari ejo n'ejo bundi ejo bwa hagese urabyumva hanyuma kwamagana M23 rero hashobora kuba hari akandi kantu kabyihishe inyuma agenda kashe yo kugira kwamagana MONUSCO yo kugira ngo MONUSCO nigenda hazi izindi ngabo z'ubundi bwoko ariko nazo tageta ari bya bibi atari ukuzana amahoro oya buragiye gihora kinantangaza nuko iyo M23 igaragaye aribwo abantu bumva ko karakarere kadatekanye oya na mbere niko bagatekanye yagiye Uganda imara imyaka ine imitwe ivuka nk'imegere abantu baraceceka ejo bundi igarutse ivuga ati amasezerano twagiranye ntago yubahirijwe bati dushaka imbaraga zo kurwanya imitwe yitwaje intwaro bigera naho leta ya Kongo ibita umutwe w'iterabwoba oya iyo M23 ije nibwo amahanga ahaguruka nibwo leta yumva ko igize ikibazo kuki yindi ubundize ko ari kuba yita ikibazo ku bigaragambya ntawe ikoraho ahindira atuje no aho yafashe iharinze neza abaturage bari Uganda ku manywa baraza bakajya mu mirima yabo bagakoropa inzu zabo ibyo batwara bakabitwara bakagaruka urabyumva baba bahari M23 ibihari ikabanza kanamenya ko babanza kubaza ngo zani funguzo z'inzu niba ari yawe koko ubwo baye ari umujura biya bisaba ngo bayagiye kwibanyirayo urufunguzo ibugande urabyumva basanga utari nyirayo are basanga uri nyirayo kingura fata imyenda y'abana twara umuvure wawe n'isekuru yagera hakurya yamaze kwambuka bunagana yasanga yibakiwe umusekuzo nabwo akagaruka akawufata urabyumva subunda batahubwo bari baranatinze kuko bari abaturage doko bambitswe fibi igihe kinini barabateranya ni propagande zibateranya y'amagambo y'ama discours de haine ariko ibyo bakoraga byose nk'urya muntu biciye karemi no karima
uriya biciye karima ngo yacuruzaga inka yarazicuruzaga zikaribwa n'abandi sibo nese umuntu ukuzanira inka niyo yazaga mu masoko yo mu Rwanda za Nyamasheke akabashyira inka batashoboraga kuzi bakabona inyama batashobora kuzizanira urambwira ko aribo bibwirije kujya kwica uwo muntu wari ufite akamaro gutyo n'ugushukwa so niba rero abaturage ba Kongo batagiye kwiyambura za fime bakumva ko hari ibibashuka bakavuga ati nyamara turi gushukwa hagati y'abanyekongo twagira ibiganiro tukirindira umutekano aka karere kagatekana cyaba ari inzira nziza ariko byerekana byari kwerekana ngo leta dufite nta kitumariye turi kugenda tugana ku musozo iyo urebye iki gihe turimo n'imyigaragambyo ibyo itwara iby'isenya ubuzima bw'abantu hitana ntitwabyirengagiza kuko aba arimo uburakari bwinshi n'igihe turi kwinjiramo cyase tugezemo aka kanya ubona imyigaragambyo ikiri inzira nziza yo kugaragaza ikibazo icyo wikimbaza kuko ngiye mu gihugu kitabamye imyigaragambyo nta nubwo yudakwiye ega niri yasiyo imyigaragambyo ntago ijya gusenya bajya mu muhanda bakajyana amapankarite iburayi biraba ariko urumva bari abo bavanzemo n'ibindi byo kujya gushaka kuda bya bintu nakubwiye ni kamere y'abantu kujya mu biro by'abantu gasenya ugatwara televize ugatwara utuntu basize n'udushwi tw'inkoko ngira ngo ntabwo imyigaragambyo ari kuriya yakagenze nubwo mu Rwanda bitemewe ariko naho yaba hose kwigaragambya ni kimwe kugaragaza icyo utishimiye ariko kuwongeramo kugira ngo wimare inzara n'ubukene imyigaragambyo niba ari ikibazo cyo gukemura ntigikemuke ariko reka ibintu by'abandi gukomeretsanya gusahura ariko muri Kongo ntibyabura ntago byabura iyo habaye kwigaragambya nurira munsi y'ibyigaragambyo amaduka barayafunze kuko bari bazi neza ko abigaragambya baraprofita bakajya gusahura ntabwo ari kuri yiba rero iyo ugaragaza icyo utishimiye ubugira uburyo ubigaragazamo ukagira ibikorwa bigaragara ibintu ukabireka ariko nyine buri gihugu kigira abaturage buri baturage b'igihugu bagira uko batekereza kandi si na bose nabyo hari n'abatarayigiyemo kandi n'abagiyemo bose siko basahuye ese ubundi iyo umuntu agiye gusahura kuki adatwara icyo akeneye siyo twa icyo adakeneye ubundi akijyanayo arakigurisha ibyo adatekereza arakigurisha ibyo arakigurisha igihe cyo adakeneye arakigurisha ngayo nguko twumvise by'imyigaragambyo y'abakongomani ikigamije kiyibatera byose karyagera kubituganirizaho ariko igikeneye nta kindi so ngewe icyo ntanze wenda no muri komantari bo erezuma abataka komantari ku muryango benshi bagira discipline icyo ntanze nuko mbona ibintu muri rusange ntabwo ari ukuri kugira kufite ihame ariko akantu nasorejeho mvuga ngo hari n'icyaba kibiri inyuma kigira ngo M23 igende hagira abandi bayisimbura ariko nabo atari impuhwe z'abanyekongo ari impuhwe za twa tuntu ikirano abantu bagomba kukitega ushobora gucya ejo cyangwa ejo bundi umuntu wese ikagenda ukumvaje izindi ngabo nazo zikaza zijya muri wa mujyo so ntabwo ufite gutekana kwa Kongo hari abo byabangamira benshi abantu ku giti cyabo cyangwa inzego kandi cyari ikindi kiganiro nabikubwiyemo abantu ku giti cyabo cyangwa inzego iyo mvuze inzego nubwo kuvuga EAC UN cyangwa abantu ku giti cyabo abaperezida abaminisitiri abasirikare abajenero cyangwa akavuye muri Kongo harabaga profite nyamara nabwo niyamira imiraguzi y'ibishyushye itamenya aho iryoshye biri baretse Kongo igatekana ikagira ubuyobozi bushikamye bugakoresha imihanda transport ikaba developer hanyuma bagajya bahamagara amasosiyete nk'uko Tanzania icukuza amabuye y'agaciro muri Kongo akaba twumva ngo ari sosiyete y'ababiri igicukura amabuye y'agaciro muri Kongo ibizwi isora tukamenya ko ariyo niyo abanyarwanda wenda iriyo nk'uko natwe mu Rwanda dufite abajya guca abacukura ngororera abacukura mu Rutsiro ntabwo biraduteranya abarobyi ba Kivu barageza Uganda so Kongo bayihaye akanya ihawe akanya ikagira abayobozi beza bafite umurongo ikabanza igatekanaho biriya byose nibwo byakorwa mu buryo buzima donc ari uwo mutungo umutungo resource naturelle Kongo ifite ziba exploite mu kavuyo na Kongo ntigira ikikuramo ariko bayihaye agahenge gatuza nubundi ibaye bye guverine wa mutungo wa exploite neza ikanagira nibyo yungukamo kandi n'abantu bakabukura ubu